Muraho neza? Ukiri muto ibyo watekerezaga ko uzakora umaze gukura, ubu ngubu aho umaze gukura warabikoze ibyo watekerezaga? Ese itandukaniro wasanze ari irihe? Nkiri muto byabaga bigoye kubona buri kimwe cyose nabaga nkeneye, inkweto za siporo kuko nakundaga basketball. Numvaga nakwambara and one cyangwa se jado, gusa ntabwo byabaga byoroshye kubona amafaranga yo kubigura. Nakundaga amandazi n'imigati, numvaga nindangiza ishuri mu rugo iwanjye hazaba hari ayo mandazi. Nakundaga filime bimwe byasaze, numvaga umunsi naguze imashini yanjye ari filime n'umuziki umunsi wose. Narenganyaga abandera nibaza impamvu batampa ibyo nkeneye byose, rimwe na rimwe nkanibwira ko batankunda cyangwa se batanyitayeho. Wasangaga bankubitira kujya kuryama ngo abana iyo bamaze kurya saa sita bahita bajya kuryama. None se ubu ngubu aho maze gukura, ibyo nibwiraga nkiri muto ubu nibyo nkora cyangwa nibyo nakoze? Ubu ngubu nagize ubushobozi bwo kuba nakigurira inkweto za siporo, ibyo numvaga nkeneye kiriya gihe nta mafaranga mfite, ubu narabibonye, ariko no kugira ngo mbone umwanya wo kujya gukora siporo ni ikibazo. Nabonye amafaranga yo kuba nagura ya mandazi nabaga nkeneye nkiri mutoya, numvaga ko nindangiza ishuri azaba ari mu rugo, ariko ubu ngubu no kugira ngo mbashe kuba najya kuri butike cyangwa se aho bayakorera kugira ngo mbe nayagura ni ikibazo. Nakundaga icyo gihe filime, numva ko ningura imashini, none ubu imashini narayibonye, ariko no kugira ngo mfate iminota 3 ndebe izo filime umwanya wabaye ikibazo. Narenganyaga abandera, none ubu ngubu nanjye aho maze gukura ndi umurezi ndetse mfite inshingano nk'izo bari bafite. Wenda sinzi abo n'abandera niba nabo ariko babitekereza ko, cyangwa se wenda niba ari nako ariko bibaza, ariko nanjye ndi umurezi. Wasangaga bankubitira kuryama saa sita, ariko ubu ngubu no kugira ngo mbone umwanya wo kuryama saa sita, ndetse hari igihe ngeza n'isaha z'ikirenga za nijoro umwanya wo kuryama wabuze. Isomo rero, hari igihe uba ufite ubuzima ukananirwa kubwishimamo, wibwira ko ubw'ejo ari bwo buzaba buryoshye. Ubuzima buryoshye ni uyu munsi, iby'ejo bizazana ibyaho, kandi iby'ejo bishobora kuba atari bwo ubuzima buzaba bumeze neza kurusha uyu munsi. Ishimira ubuzima urimo uyu munsi, hanyuma iby'ejo nabyo bizabara ab'ejo, yego, ariko banza shimira ubuzima urimo uyu munsi, nibwo ubuzima buri bwakuryohere ukumva. imeze neza. Ndagusaba gukora subscribe kuri iyi channel, kandi nizera ko iki kiganiro kigushimishije, nawe ukiri muto hari ibyo utekereza ko wibazaga cyangwa se wumvaga nukura uzabyiha, wenda ubu ngubu nabwo ukaba ushobora kuba warabyiha ariko imikoreshereze yabyo ikaba ikibazo. Imana iguhe umugisha, wakoze cyane.